Ni nko kwihisha nyine mu murima w'ubunyobwa cyangwa muri kaburimbo. Ah, ah. Muzehe n'umutimbwe we kumbe dore ya ndege ahantu iri kugendera, dore ya ndege ahantu iri kugendera, yari yamuteze agace, indege ivayo gegegegegege, abapilote baragwira. Muzehe yareba gigigigigi, mbega umugingo utwara hano yari yamwitsimbye mwana, arabanza arayizinga. Ho! Ureba filime, indege arayizinga, faya yitonze, faya faya faya. Ho, ho! Gikopu yararashe, yararashe b'amasasu amushiranye, aza asatira, kanze mugonge, kanze mugonge, mwiyahureho. Muzehe arabibona, muginga nyiyahuyeho, muginga nyiyahuyeho. Indege pilota yivamo asimbukira mu gatebe, muzehe yarashe imigozi afata feri, ibiti by'imbere bivayo, indege igonga ku biti, musaza arategura. Ho! Parika nabi, parika nabi, bitanakoze kuri hohoye. Pilote yari yamanukiye mu ntebe. Buriya pilote ntabwo yemerewe guhira mu ndege, indege igiye kugwa ahita akurura akamanuka ku gatebe. Muzehe yarangije aterura ibiti bye abisubizemo bucece, ariko kimutunga imbunda, sasu kirahusha, baranahubuka. Abagabo nk'abo usanga azi kurashisha indege, ariko imbunda isanzwe bimugora, kiramuhusha. Buriya umuntu yaguha imbunda ukamuhagarara imbere ukamuhusha bitewe n'ubusivile bwinshi, kiramuhusha. Uzahita avayo nakwe, uzavayo, masasa aramushiranye, masasa aramushiranye. Dore umugabo ureba gutya warashe ugahusha, sinzi ikintu yagukorera agufashe. Uzavayo, iki kiramureba cyarasetse, ariko araseka iki? Araseka iki? Kumbe muzehe yumvisha andi majwi, mva andi majwi, indege z'indwanyi mbi cyane. Ufite umwanya wo kunyica se? Muzehe asubira inyuma, bamuziye. Reba filime, hari iturutse kuri arayibona, muzehe atangira gusubizamo ibiti byari byu.